Ndabasuje abakunzi ba The Light TV. Uyu ni Umuhoza Giselle ugarutse. Nizera ko mumeze neza n'abatameze neza. Imana ifite ukuntu iri bubigenze bikagenda neza. Rero uyu munsi nabazaniye umutumirwa wundi. Turaganira nawe byinshi, turamukuraho byinshi byiza, kandi nizere ko namwe muri mukuraho byinshi byiza. Turakwakiriye Innocent. Murakoze cyane kunyakira. Uko bivuze amazina nitwa Innocent Hategekimana, ndi umunyarwanda wambarizwa mu gihugu cya Autriche cyangwa se Austria mu Cyongereza. Okay. Autriche abatayizi cyangwa se abayumva gusa iherereye hagana yo mu by'ukuri cyangwa se ituranye n'ibihe bihugu kugira ngo twumve wenda ko nibyo muturanye hari icyo tuzimo cyane. Okay, gize neza ko ni igihugu kitazwi cyane, Autriche cyangwa se Austria, hari n'ukitiranya na Australia. So ni igihugu kitazwi cyane ariko umujyi wacyo ni uzwi, capital city ariyo ntuhuyemo yitwa Vienne. So abantu benshi bazi Vienne cyangwa se Vienna kubera ari icyicaro cy'ibiro byinshi bya UN, ndetse amasezerano menshi yo mvuga ngo amasezerano y'i Vienne. So ni igihugu cyegeranye n'Ubudage, Slovakia na Czech Republic. Cyo kikaba gifite umwihariko, ni nk'Ubudage kivuga Ikidage, nta rurimi rundi bagira. Ururimi ruri official ni Ikidage ariko banavuga n'Icyongereza. So ni nk'Ubudage afite, akaba ari kimwe mu bihugu bitazwi cyane ko bikize muri Europe. Okay. Ese habamo abirabura benshi? Autriche najye nkigeramo ifite umwihariko, nta banyamahanga benshi bariyo. Ushobora kuba ari systeme yabo cyangwa se sinzi impamvu byarantunguye, usanga abirabura ni bakeya cyane n'Abarabu. Ugiye mu buntu wageze Berlin mu Budage usanga n'Abarabu n'abirabura gusa. Ububirigi nabwo nuko, Ubufaransa. Ariko ugeze muri Autriche tubona ko biratandukanye, nta banyamahanga benshi barimo, ni bake cyane. Ubwo icyo gihe umuntu ahita yibaza ko wenda kukigeramo bigoye cyane, niba ntabahari cyangwa ubuzima bwabo buragoye. Ntago wamenya mu by'ukuri impamvu, ariko buri impamvu bino bihugu impamvu ibiri muri systeme yabyo. Hari nk'iyo gusanga nta opportunity menshi bitanga cyangwa se byatangaga mbere. Cyangwa se ugasanga ari n'igihugu cy'ubwacu kigeze kigira ibihugu gikoloniza muri Afurika. Kuko biriya bihugu byakolonije cyane byagiye binakira abantu benshi. Haba hari n'impamvu zitandukanye ariko nyinshi ziba ziri cyane muri systeme y'ubuyobozi, cyangwa se no ko abantu batabahazi, no ko nta opportunity menshi yakunze kubayo. Ikindi nta n'ama university menshi akaze akomeye cyane yakunze kuba muri international, kuko amashuri nayo ari mu bintu byagiye bizana abanyamahanga mu gihugu. Hanyuma se wagezeyo ryari, wagiye ugiye gukora iki? Duhembe se Innocent wo muri Autriche uko ameze. Nageze muri Autriche mu mwaka ushize, ntabwo ari kera. Nagezeyo ngiye njyanywe n'akazi. Nari mvuye kwiga ibyo nize science, nkora mu kigo cy'ubushakashatsi cyaho ni cyitwa IAEA, ni ikigo cya UN. So muri laboratoire yitwa Atomic Energy Agency na FAO. So laboratoire yegeranye iri mu bintu bihuye cyane n'ubuhinzi. So niyo nuze nje cyajyanye muri Autriche. Barahinga cyane? Ntabwo bo ari ubuhinzi nyirizina, kuko ngezeyo natunguwe no gusanga ubushakashatsi ndimo gukora ku myumbati yo mu Rwanda no muri Congo. Nagezeyo ntabwo ninjiye muri greenhouse yo turimo dukoreramo, nsanga ku myumbati handitseho Gacyacyari. Babaza ijambo barabona bajije, nsanga deja ntabwo azi no kurisoma. Ndamusomera ambwira ati niyo twakuye mu Rwanda, uko ni UN. So bakora ubushakashatsi butarubwo muri icyo gihugu ahubwo bwo mu bindi bihugu.
ko turimo dukora ubushakashatsi ku myumbati yitwaga cyacyari n'imituburano yitwa so ntabwo rero biba bihuriye n'ubuhinzi ni ugukora muri laboratoire no muri greenhouse noneho ahubwo ibyo bavumbuye bikajya gukoreshwa muri ibyo bihugu bikeneye. Hanyuma muri iki gihe gitambutse cyangwa se gishize twari turi mu bihe bibi bya COVID-19 mwebwe yabagezeho cyane cyangwa se iracyahari niba yarabagezeho cyangwa mwagize amahirwe yuko ntayo mwabonye? nk'uko byagiye bibona Uburayi ndetse n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba byagezweho n'ingaruka za COVID kurusha. Nkeka ko nk'umuntu uri mu Rwanda kuberaho n'ingamba zari zikoze biti tugira abantu barwara ariko baga bafite abantu benshi barwaye cyane benshi. Autriche ntabwo byabaye cyane ugereranije n'ibihugu nk'Ubutaliyane n'ibindi ariko naho yari ihari gusa wenda itandukaniro ryabaga hagati y'uko ibihugu bimwe bifata ingamba niho habaga hari itandukaniro ariko nkaho naje mvuye muri vacances mu Rwanda mu kwa mbere nari mvuye muri guma mu rugo nasanze naho hari indi guma mu rugo naho hari guma mu rugo ahantu hose yari quarantine ariko bisa n'ibitandukanye ibintu bitandukanye ariko naho ubona yuko bikaze ariko ho byoroshye hari uburyo bwo kwipimisha bworoshye buri free ukora PCR ku buntu so buri munsi ushobora kugenda ukipimisha bityo bikubera kwipimisha byoroshye bakanemera abantu public transport ariko inshuro nyinshi abenshi bakoraga nabo mu rugo ese muri make byari kimwe. Ariko ubu bimeze neza natwe ubu ngubu bimeze neza nta kibazo. Bimeze neza ahubwo mu Rwanda bimeze neza kurusha ahandi uko nabonye naho abantu ubuzima bwabaye nk'ubusanzwe kuko naho ndumva nko mu Rwanda naho ibihugu nabyo birimo byakingiye abantu benshi cyane usanga nk'inaha hafi abantu bose bamaze kwikingiza uretse abatabishaka n'ibikorwa byose byarafunguwe ubona gusa hasigaye nk'ubu kugira ngo winjire mu modoka muri train muri bisi wambara mask no kwinjira muri shop ariko ahandi ushobora kugenda ntawe ukubwira ngo ahandi wambaye mask cyangwa ntuyambaye. Twebwe mu muhanda ugomba kuba uyifite naho dutandukaniye bigiye bitandukanye nk'ubu ubushize nari ndi mu Buholandi ho wambara mask muri public transport gusa mu mashop mu supermarché winjiramo nta mask so ariko ko abantu benshi bamaze kugenda bakingirwa niho ese muri make ndabimera kimwe. Yego hanyuma Innocent nakumenye kuri YouTube sanga handitseho Opportunity Hub ni iki kuri wowe ese byaje gute? Opportunity Hub ni kampani cyangwa se n'ishyirahamwe ryagizwe n'abanyeshuri cyangwa se n'abanyarwanda tuba i Burayi. Icyo inshingano cyangwa se impamvu ya Opportunity Hub ko bivugika ni urubuga rwo gutanga amakuru ku ma opportunity cyangwa se ku mahirwe ari academic mu bihugu byo hanze ubwo ni ukuvuga amashuri ama scholarship ama conferences zitandukanye akaba ari n'urwo rubuga ubwo rero turatanga amakuru ariko by'umwihariko kuri scholarship n'ama admission. Dufite YouTube channel kuri YouTube channel dutangaho amakuru asanzwe scholarship nyinshi cyane iziba zireba abantu mu bihugu byacu biri mu zamajyambere cyane ibyo abanyarwanda natwe turi eligible twerekana ama scholarship noneho tukanafasha no muri application twerekana ya scholarship wayaplyinga gutya muri etape ku buryo n'abantu benshi ugize ikibazo
akatubaza, tukaba dufite na website nayo nicyo gikora byose byitwa Opportunity Hub. Mumaze nk'igihe kingana gute? Ntago ari kinini, twatangiye uyu mwaka dukora. Mbere twatangiye ari ugufasha abantu barimo gukora ama application no kubabwira ama scholarship ahari ko nyinshi, noneho twakoraga ama group Facebook, WhatsApp, so no kuri YouTube ndetse na contact zisanzwe kugira ngo by'umwihariko ku banyarwanda abantu bamenye amakuru ndetse banamenye ko ibintu byose atari ukubeshya. Twarabwira akubwira ibintu ni ukubeshya, tubabwira ati ibyo tubabwira twarabikoze, niba ari scholarship runaka iyi umuntu tubana yarayapplying iyi ngiyi tuba, noneho tukanabwira unapplyinze wabigenza uko. Icyo cyari igihe cya mbere. Nyuma abandi bazotubwira ati harimo abantu benshi badafite ubushobozi bwo kuba babyikorera, ntafite igihe cyangwa se n'ubwo bushobozi uko biranagoye, noneho niyo ngo dushyiraho nzo kwa umuntu ubisabye ko twamufasha muri application, kumukora application niyo tukaba twarimukorera. Birumvikana ubufasha mutanga burakomeye cyane ko ibyo bintu mukora biri mu bintu nifuzaga ko byabaho pe. Mwakoze igikorwa cyiza, ndanabashimira cyane kandi Imana izabakomeza ibafashe. Hanyuma mubona abanyarwanda bamaze kubamenya, ese niba barabamenye bari kubyitabira gukorana namwe? Wamaze kubimenya ko muri society, muri bantu benshi dufite, abenshi harimo n'abanyarwanda, bo bamaze kugenda babimenya. Mbere babonaga abantu batabyumva, batabizi, abanyarwanda batinda kwemera nyine bakumva ko ari hariho n'ikintu abantu bumva ko nyine akenshi biba ari ibintu by'amafraude n'ibiki, ariko abantu batangiye kugenda babimenya. Bikurikiyeho ko muri ino myaka ishize n'umubare w'abanyarwanda watangiye kugenda wiyongera, nubwo tukiri inyuma y'abandi duturanye. Ubugande, Abanyakenya bagira abantu benshi bafite bazi gushaka ayo opportunity kuturusha, ariko n'abanyarwanda bamaze kubimenya. Usigaye tugira dufite abantu benshi, ukabona kuri kuri YouTube abatwaproachinga direct, abashaka ko tubafasha, bimaze kubamo abanyarwanda benshi. Birashimishije afete. Birashimishije cyane ko ama YouTube channel menshi abari abanyamahanga nk'uko bivuze, Abanyakenya, abo muri Nigeria, ukibaza se Abanyarwanda ntabwo bakoresha YouTube, ariko nukuri mwarakoze cyane kandi bizafasha benshi cyane ko abenshi baba babyifuza, nuko batamenya ngo baca he. Hanyuma byatumye nibaza se ubundi kugira ngo umuntu amenye website ya nyayo y'ukuri, akenshi abantu batinya gupfa kwinjira mu byo babonye, cyangwa banabyinjiramo bagahura n'abantu nakwita wenda ko abatekamutwe. Ubundi kugira ngo umuntu abyizere biba byagenze gute? Iyo website ubundi bimeze ite? Aho giye umuntu avuze ngo simbyizera, ntago ndabyumva, kuko ahubwo aba ari ugutekerezwa. Akenshi harimo ibiza biri fraude. Ntabwo testimony yanjye ku giti cyanjye ni yicaye mvuga ngiye gukora application shaka scholarship, so nta muntu n'umwe narinze. Ari nacyo kibazo twagiraga mu Rwanda ko usanga nta makuru abantu benshi bafite, uretse waragize amahirwe hakaba hari umuntu wawuzi wagiye. Ntange narapplyinze mbona scholarship yo mu Bubiligi muri Ghent University, ariyo narangijemo. Nabonye ndi mu Buholande, ariko zose bari kwashatse online, nyine kuvuga ngo gufata risk. Ntabwo nari mbyizeye ko barenze bajya gusaba visa, numva nabyizeye. No ku kazi nasezeye nyuma, mvuga ni fata konje, mvuga ni nimba ni ibintu ari fake mu kazi hatazagira abansika cyangwa urasubira nkagaruka. Ariko ibyo bivuga ngo abantu nta makuru menshi abantu baba babifiteho. Ibyo rero no kumva abantu bafite ubwoba bw'uko ibyo bintu ari fake. Ariko ubu iterambere rimaze gutera imbere, harimo ibintu bimbwira abantu. Icya mbere, banza urebe ahantu amakuru avuye.
niba ukuye bakerekana nk'urugendo kuri website yacu, niba tubonye buruse wenda mu gihugu cyitwa u Rwanda muri kaminuza muri KIST, iyo ngiyo nanjye nkayishyira kuri website yawe. Hari abantu uzasanga ama website arenga nk'icumi ndetse n'abandi babivuga uko bashaka ku ma website yabo cyangwa n'amablog n'ibindi. Wowe iyo ubibonye reba link bashyizeho ujye kuri icyo kigo runaka, uvuge fasha urugero kuri KIST, ugenda urebe ese iyo buruse yo mu buganga muri KIST irimo. Nusanga ni ubuganga muri KIST bakubwiye ko nta buganga bigisha, no kuvuga iyo fake kandi nta yindi KIST uri busange ku ruhande. Noneho nanone kugira ngo umenye ko iyo KIST ari yo, reba website, irebe email yayo, nako website domain name ya KIST, niba ari KIST @poecom, nta yindi yitwa KIST gutyo ishobora kubaho kuri internet. Kuri Google ntibishoboka, niyo yonyine. Ikindi cyagufasha kumenya niba iyo kaminuza koko ariyo, ugiye no muri Wikipedia ukagiramo ureba ya kaminuza leta bayiguha, kugira iyi ni kaminuza ni KIST iri mu Rwanda, ifite abanyeshuri ibihumbi n'ibi, bakanakwandikiraho hasi official website. Icyo gihe uburisho ko ugiye kuri iyo website, noneho watangira na process, kandi process ikaba ari ikintu kiri official. Umuntu nawe iyo urimo uvugana n'umuntu w'umutekamutwe uramumenye, umuntu official ibiko byanditse niko wa applyinga, nta ukubwira ngo ninde araguhamagaye ngo hita ugira gutya ngo tuguhe ibi ngibi, nta shortcut ibaho. Nta kuvuga ngo kuri ibi ngibi ejo turagushubije. Ni intuza ni igihe cyose ibiri ufate uko applyinga. Ku kindi bageraho ikosa rindi rijya ribaho, ni uko umuntu avuga ngo abantu bagiye kukosabira baguha ishuri umunsi umwe, bahise baguhana scholarship, bahise banakubwira ngo ishyura amafaranga tugushakire visa. Nta gihugu nta kaminuza iri gushakire visa no ujye kuyishakira. Niyo byaba ari ibinyoma bimeze gute, ugeze kuri migration, vuga ugiye kuri ambassade y'Ububiligi kugira ngo bemere application yawe, nuko bareba iyi kaminuza uriho, bagakontakta iyo kaminuza bakaguha visa ya kaminuza izwi. Uvuye mu gihugu niwe wishakiye visa, passport ayifite, uvuye mu gihugu uragiye, ikibazo cyose wagirayo uri mu maboko y'igihugu. U Rwanda cyangwa se na polisi y'u Rwanda bahamagara ati uyu muntu ari hehe. Rero nukukora ibintu tukirinda amashortcut, ugashakisha amakuru meza, kandi ikindi nta bintu by'ibitangaza bibaho. Ni ibintu biri planifiye, nta muntu uguhamagara nijoro, nta muntu ukubwira ngo wabonye inkuru ariya ngo ca hano tugufashe ngo duse tubizana. Mbese nta bintu by'igitutu biba birimo. Ubwo rero abantu bagira ubwoba, dutinyuke gukoresha internet, bye kugira ubwabo bwacu bye kutubuza amahirwe. Yego. Hanyuma ubwo bitumye nibaza, ese byamaze igihe kingana gute usaba scholarship cyangwa usaba ishuri kugira ngo uribone, ndetse no gukomeza mpaka ku munsi wa nyuma byagutwaye igihe kingana gute? Hanyuma ugire n'ikintu wabwira umuntu ushobora kuba atekereza ko scholarship kugira ngo uyibone ari uko uba ufite amanota menshi ahambaye, cyangwa hari ikindi kintu uzi cyane, wenda ko mu masomo wize bafite ibintu bareberaho ku buryo ushobora kurata iyo scholarship bitewe n'amanota yawe cyangwa n'amasomo wagiye utsindwa. Ku gihe bifata nicyo navuze, nta bya bintu byo kurashinga cyangwa guca hirya no hino, aba ari igihe kizwi cyanditse kuri kaminuza. Nka scholarship na applyinzeho ni yitwa VRIR, ni scholarship na n'ubu ngubu irafunguye abantu bayishaka. Icyumweru gishize nakoze video y'ukuntu ba applyinga n'ibiki, irafunguye kandi ni scholarship nini mu university menshi, itwara n'abanyarwanda benshi. No kuri promotion yanjye twari tugeze hafi mu 10, kandi ubwo ni twebwe bakeye, abanyakenya bari nka 30 n'abandi. Irafunguye ubu na applyinze mu kwa 10, urapenda mu kwa 10 uzuze ibyo bisaba, mu kwa 11 mu kwa 12 bitange,
byose biri online. Okay. Ubwo mu kwa mbere nibwo baguha feedback, bakubwira etape ya mbere wayitsinze. Iyo wayitsinze bisaba kohereza hard copy, ari nacyo kintu gigoye kuko kohereza hard copy birahenda, no kujya gukoresha ama regularization nabyo birahenda, ariko yamaze gutambuka kuri iyo etape ya mbere uba ufite amahirwe ko ushobora kubona scholarship. Icyo gihe uba wagerageza amahirwe yawe ukabikora. Narabikoze mu kwa kabiri, ndumva ari nko mu kwa kabiri cyangwa mu kwa gatatu, bampa interview, nkora interview, hashira amezi agera muri 2, mu kwa 10 nako mu kwa gatanu, kwa gatandatu ndumva aribwo bambwiye ko natsinze. Bahita banyohereza, icyo gihe bahita bakohereza ibyo ukeneye byose kugira ngo ujye gusaba visa. Banyohereza dokima, bambwira nanjye izo nsaba, ndagenda nsaba visa, banyohereza tike kuri 30 z'ukwa munani nibwo nafashe indege ndagenda mu Bubiligi, kandi iyo ni scholarship nziza, iri full, ugezeyo bakwishyurira. Numvise itangaje kuko numvise hazamo n'ibintu by'amatike renze ko umuntu ayishakira. Iya scholarship nyinshi ziri full, iyo iri full nk'iyo yacu yo mu rugero, bakwishyurira tike y'indege, bakwishyurira amafaranga y'ishuri, baguha amafaranga yo bita allowance yo kubaho ya buri kwezi, nka buruse uko no muri kaminuza y'u Rwanda batanga, yo uretse ko yo wenda bari menshi bitewe n'ubuzima igihugu kirimo, ko bageze mu mayirika agera mu 1,150, bakakwishyurira insurance, ibintu byose bakabyishyura, bo banakwishyurira na dépense wagize mu rugo muri application, iyo watsindiye kwishyura, bagira amafaranga batanga yo kwiyinstara n'ibyo byose bikazamo. So abari scholarship nziza, competition ariko nanone bishoboka. Ubwo rero ku bantu bakeneye iri open, ibintu birafunguye, n'indi yo mu Buholandi nayo abantu bagerageza kubona scholarship. Rero biratandukanye. Amanota, abantu bibeshya amanota yonyine ntahagije. Hari abantu bazibura afite amanota, hari umuntu washatse buruse kandi wose agashaka yabuze amanota, afite amanota menshi akayibura. Umuvandimwe dukorana nawe tubana we yabonye buruse ya masters afite lower division. kubera iki bisaba uguha scholarship? Mbembwira abantu ni ikintu, ni abantu batakuzi, badafite ikindi kintu bazi, ntago bahaye scholarship mwe bavuze ngo tugiye gufasha ibi bihugu, ni wowe bafashe. So bagomba kureba ibintu byinshi bitandukanye. Yego. Ubu bari ibintu byinshi bitandukanye, niyo batanga ama interview. Icya mbere ni ugusoma ibyo basaba. Barasaba ibi n'ibi, wamara kubona ibyo basaba nukagerageza kwandika. Ari naho dukunda kugira ikibazo cyane, kwandika, kuko umuntu ntakuzi ari busome ibyo wanditse. Uko wisobanuye nibyo bishobora kuguhesha amahirwe yo kubona scholarship undi ntayibona. Uko bareba nk'iyo yacu, ngewe kuko muri niga nabaye muri education committee, umunyeshuri bagenda bari present abandi muri education committee, mujya no muri application y'abazaza umwaka utaha. So mukajya gufasha abarimu barimo guselectinga abanyeshuri bazaza. So ni ugenda ukabona ukuntu burya harimo ibintu byinshi bindi biza mu kwa mbere. Ibyo ugiye gusaba warabyize. Niba ngiye gusaba kwiga ubuhinzi, ntago nzaba narize ubuganga nubwo nafite amanota meza ngiye kusaba ubuhinzi. Ntago nzaba narize geography ngiye gusaba ubuhinzi. Ya mbere wize ubuhinzi. Ikindi n'amanota arakonta. Ubwo ufite amanota meza ni indi nyongera. Ariko nanone ku manota meza hari amanota aba atakwemera n'undi kwiga. Hari amanota ugira no mu Rwanda wabize amanota ufite atakwemera gutsinda. Ushobora kuba ufite nibuze, iyo ufite kuri 70 biba byakongera amahirwe, ariko no kugeza kuri 65%
ushobora kuba wabona buruse. yego Noneho bakareba ufite amanota warabyize. Ikindi ahenshi bajya banareba ibyo dukora, kuba ukora bisaba n'ukuntu wabisobanuye. N'ubu ukavuga ngiye gusaba masters scholarship mu buhinzi, ariko nakoze mu kigo cy'iki cy'ubuhinzi, nakoze ahantu hajyanye n'ubuhinzi, no murakumva bya bintu ugiye gusaba mu by'ukuri warabizi, ufite impamvu. Kuko ama scholarship nubwo tuvuga ngo tuba tuyasabye online, babahaye igihugu, buriya ni igihugu babafashije igihugu, ariko biciye muri wowe. Noneho bareba ngo usobanure ibintu ngiye kwiga bizamfasha gute nkanjye w'umunyeshuri, bizafasha gute igihugu. Ubwo rero umuntu wabyanditse neza ashobora no kuba adafite amanota meza, ariko yabyanditse neza, yasobanuye, baravuga ati voilà, uyu muntu iki tugiye kumwigisha ntazagenda ngo abijugunye, azagenda abikoresha. Ni ikintu no kubirinkinga, n'ukumenya kuvuga. Niba ugiye kwandika, andika letter nziza, usobanure motivation, usobanure nizi ibi bintu ndabikunze, bimeze gutya, nzabikoresha iki. Ubwo letter iri muri step ya mbere yo gusaba scholarship. Ngiye kwiga ibi bintu bizafasha igihugu cyanjye. Urumva rero ubwo uwo muntu ashobora umwe abisobanura neza, undi akabisobanura nabi, bakaba bareba nubwo afite amanota makeya, ariko yisobanuye, yivuze. Ugomba kwivuga neza bishoboka byose. Akazi ufite ukivuga neza, ntawe waza kuverifya mu byo ukora. Wowe vuga neza, ivuge neza, koko nawe wicara uvuga uti ibintu nsabye, I'm the best candidate, nanjye nakwihiye buruse. Noneho uzi siko ntiyarababeshya wenda muri iyo letre bandika bakabeshya, akavuga ko yakoze wenda nko mu kigo runaka wenda yigisha, tuvuge yashaka gukomeza education, akabivuga nyamara nta kazi yigeze akora. Icyo ni ikosa, kandi ushobora no gukurikirana. Okay, ntabwo baza kujya kureba, bafite abantu benshi ntibajya kureba, ariko ni ikosa ko bagusaba n'ama recommendation. Gusa ikintu mbwira ubuntu, ntuzabeshye ngo kubeshya ni bibi, ko ushobora kugukoraho cyane, ariko nanone ntuzigire gatoya. Niba ukora ndi umuganga, sibyo, ndi umuganga, nkora muri centre de santé runaka. Wowe fata aho ntabwo icyo basaba ari ujya gukora muri CHK, ahubwo uri muri centre de santé. Sobanura neza, wigira umukandida mwiza ukora muri centre de santé. Muri programme urebe niba ukora ibintu byinshi, ibyo presenta ibihuye n'ibyo kaminuza ishaka. Yego. So ese marketing neza. Ikindi kigora ni Icyongereza, ni ukureba kaminuza ziri bukwemerere niba utarakoze Icyongereza, niba waragikoze. Mbese muri make yaba ari ibyo ngibyo, haba ibintu byinshi cyane no kubitegura. Ariko ntabwo bisaba kuba ufite ahantu uba warakoze, ushobora no kuba utarabonye akazi wenda kuva warangiza kwiga. Niyo mpamvu hari ama scholarship menshi. Sibyo? Noneho wowe utora scholarship ihuye na case yawe. Ikibazo ufite. Ese ureba igihuye, hari nk'izo baba bavuga ngo ugomba kuba ufite working experience y'imyaka 2. Ubwiye niba udafite iyo myaka 2, nta n'ukuntu wabigenza, ubwo iyo ngiyo urayireka. Hari iyo bavuga uba ufite uyu mwaka umwe, hari iyo bemera ko ushobora no kuba utanafite work experience, ariko ushoboye gusobanura. Urugero nk'iyo yavurire, baravuga ngo baha priorite abantu bafite working experience. Bakavuga ngo nudakora ariko ashoboye gusobanura neza, ugasobanura neza wowe ubwawe, ukabisobanura sinaye ntakora nibwo nkirangiza, ariko ukerekana future plan yawe, ushobora kubyandika neza, ukabitunganya neza, ukarusha wa muntu ufite ya work experience yasanzwe no uyibonye. Ubwo rero ugomba kubireba. Niba hari amakaminuza abavuga ngo ugomba kuba warakoze Icyongereza, zino certificate, MyLet, TOEFL, bakanavuga amanota.
ni nabyo bikomerera abantu urabizi. Niba rero nicyo bisaba ko umuntu agomba gukora kugenda agashakisha niba iyo kaminuza ivuga ngo ugomba kuba ufite aya manota point ni ukuvuga bazafata ufite wikwirwa wivunira ubusa rero shakamo n'izindi nyinshi hanjye se narakoze icyongereza n'icyongereza cyanjye cyari gikeya ko nize mu gifaransa segonderi kaminuza niyo nize mu cyongereza rero cyari gike ntabwo nigeze nige naravuze ntabwo nzajya gukora IELTS ngo nyakuremo icyo nakoze ni ugushaka kaminuza gusa zitansaba gutara icyongereza kuko bamaze gufata u Rwanda nk'igihugu kivuga icyongereza hari amakaminuza menshi kuba ufite icyemezo kugenda kwandikira recommendation kuri kaminuza ngo uyu muntu yize bachelor ye mu cyongereza bikaba bihagije bakaba bakwakira. Okay. Mbere wigeze kumbwira ko abandi banyamahanga wenda abanyakenya abanigeria na ibindi bihugu mbese wenda byo muri Afurika biturusha kwitabira ibyo bintu bya scholarship kandi bikaba ari n'ingenzi. Scholarship ni ingenzi ku muntu ku giti cye no ku gihugu cye. Ese ni iki mwabigiyeho? Nibyo niyo mpamvu mwatangiye iyo gahunda mwabigiye ku iki igihe cyose mwamaranye ubona ari iki baturusha? Ese n'abanyamahanga abo bohereza ama scholarship nabo barayatanga mu gihugu cyabo cyangwa ni bisanzwe? Okay, ikintu cya mbere ari nacyo cyatumye tugira iki gitekerezo. Yego. Abanyarwanda usanga umubare w'abanyarwanda benshi muri scholarship n'ibindi ari muke cyane. Mbere ho byarumvikanaga twari dufite ikintu cyo kwireguza ko twari turi igihugu cy'iki francophone kandi kuri francophone aba scholarship ni make nyuma biratuvanga tutari twiyumva mu cyongereza neza ari n'amahirwe buriya twagize guhindukira twajya mu cyongereza urebeye hanze ni amahirwe kurusha ko twari kujya mu Gifaransa. Yego. Noneho ibyo byabaga ari ikintu kuko urumva nk'uko twabivuze ni competition nini cyane ugomba ko wemeza abantu no kujya kuhangana n'umunyakenya cyangwa umugande mu cyongereza aricyo rwo Rimana avuga hanze na hose biba bigoye. Bisaba rero ko uba ufite ubizi ariko nk'ubu ngubu u Rwanda narwo abanyarwanda generation zindi bazi icyongereza neza ko bakena natsa nziza kurusha n'abagande. Hari igihe ugira ngo yize hanze y'igihugu. Abanyarwanda bafite accent nziza bo iyo rero nicyo cyari ikibazo. Ubu ngubu icyo cyavuyeho cyo kuba wenda twarasigaraga inyuma kubera ururimi ahubwo ikintu gisigaye kindi ni amakuru. Abanyarwanda nta makuru tuba dufite. Niba hari nk'umuntu ubu ngubu wicara acyumva arangije kaminuza akaba cyumva ko scholarship byose ari ibintu biri fraude urumva ikibazo ni ukubura amakuru. Bari abantu bafite amachannel menshi baba bafite ama website menshi scholarship zose ziba advertised. So natwe twari muri kaminuza iri mu za mbere zikomeye. Ghent University muri kaminuza ni ya mbere mu ibico cy'abari ya mbere mu Bubiligi nibo no ku isi hose ifite ranking nziza. Kore abarimo abantu benshi ariko wasangaga abanyarwanda twese hari nk'umwaka muri kaminuza yose abo twashoboye kuba twamenyanye baziye kuri scholarship twese ku myaka igera muri abari mu wa mbere abari mu wa kabiri mu kurangiza twari abantu batarenze 5. So umuntu umwe dushyira mu modoka tukajya gutembera mu gihe abagande n'abanyakenya abari benshi bakora fete ukagira ngo bakora fete ya East Africa ukabona ni mu Rwanda ni nkaho twaje dutembera kuko n'abantu babiri. Nicyo rero cyatumye dukora uyu muyoboro ngo dufashe guha abanyarwanda bamenye amakuru. Nacyo dusaba numenya amakuru uyasangize n'abandi nubona link uyisharinge ku bantu mwigana. Ntago ari twebwe niba scholarship ntago vango niba nyihaye runaka bashobora kuyimuhangira ntago ugiye gukompeta n'uwo muntu muri kumwe n'ino ugiye gukompeta n'isi yose. Nkuko ama scholarship kunatangwa nk'iyacu nk'iyo nizemo
porogaramu imwe ntabwo ari bose. Porogaramu imwe yafataga abanyeshuri 12, noneho bakavuga ngo batandatu bagomba kuva muri Afurika, abandi 5 barava muri Aziya, kuko abenshi bari mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere, 3 bava muri Aziya n'abandi 3 bave muri Amerika y'Epfo, kuko Afurika niyo bakunze guha priority cyane. Rero aba ari competition, uvuga ni mwebwe mugiye gukompeta guhangana mu bantu 6 ubwo wenda hapurayinze nk'abantu nka 80-100, ubwo rero urumva ko ni competition, ariko icyambere ni kumenya amakuru, ubundi ukagerageza kwiyumvamo uko nawe wabikora. Nta kindi kintu bari burebeho, nta ubazi, nta kimenyane kirimo, ibintu byese birimo kuri kose gushoboka, ubundi ukagerageza. Ubwo rero abantu Nyarwanda tumenye amakuru, twe gusuzugura ibintu, wumve amakuru. Niba ubonye umuntu akora ibintu ari umunyarwanda, nijye ntuze no kubimenya, kuko arimo arakora agiste ku Rwanda. Umunyakenya cyangwa umuhinde yakoze ababaza cyane ku gihugu cye. Natwe rero abarango tukamenya amakuru tukayatanga, kandi uko abantu bagenda babikora ari benshi bashaka, abanyarwanda n'abahanga barashoboye, umubare mwinshi uzagenda wiyongera, natwe hari igihe tuzaba dufite abantu benshi cyane. Biri mu bintu bimwe nashimye, kimwe mu bintu nashimye biri mu buryo mutanga ayo makuru mukoresheje ururimi rwacu. Urabizi mu Rwanda hari igihe umuntu yiga rwose akarangiza kaminuza, ariko icyongereza cyangwa ururimi yizemo ntikibe cyinshi cyane pe, sibyo? Noneho nishimiye ko mwabishyize no mu Kinyarwanda rimwe na rimwe mukabisobanura, mukumvisha abanyarwanda ko ibintu ari ibyacu. Biri mu bintu byashimishije, kuko iyo ugiye ku ma YouTube channel y'abandi, wenda nk'abanyakenya kuko aribo wakunze kuvugaho, hari igihe usanga bivuze mu Giswahili, mu Giswahili cyangwa akabivanga n'icyongereza gikeya, ariko agashimangira mu Giswahili cyabo. Rero biri mu bintu byashimishije cyane, ndavuga nti aba bantu bari gukora igikorwa cyiza. None se Innocent, watubwira gahunda mufite, muzakomeza mpaka mubonye n'abandi babafasha benshi, cyangwa hari igihe runaka muzarekerera aho ngaho mubona ko ibintu bimeze neza? Ntabwo twateganyaga guhagarara, twateganyaga kugira ngo tugende twagura, kuko igihe cyose uko iminsi igenda yiyongera niko amaopportunity agenda aba menshi, kandi aho kugira ngo abantu bayashaka bagabanuke bariyongera. Kuko niba aho utangiriye hari umuntu abantu batangiye kugenda bamenya amakuru, bo tubuza kugenda twagura, tukaba twanagura na serivisi duha abantu. Niba umuntu ubu twagira scholarship, admission n'ibindi, tukaba twanashyiraho ni serivisi no kuba twafasha umuntu niba ashaka icumbi kugira ngo bimugore, tukaba twafasha, tukaba twagiye twumva tutazahagarara, dushaka ko tugenda twagura n'ibitekerezo tugenda tubona na encouragement, ndetse nuko twazagure ko kuryo birareka bigiye ikintu kinini mu by'ukuri, kavuga ngo mu Rwanda twageze kuri objective yacu. Natwe ni igihugu kiri remarkable muri kaminuza, ugasanga ari abanyarwanda benshi. Ntukagere kuri kaminuza ngo usange abirabo usange baravuga Igiswahili, ni Kenya, ni Tanzania, usanga nabo bavuga Ikinyarwanda. Abanyarwanda bahoremo byongera ku mpamvu ebyiri. Icya mbere ni development ku muntu ku giti cye, ikindi no ku gihugu, kandi bifungura n'andi mahirwe. Rero twumva ko twakomeza tugatera imbere. Ni byiza cyane, kandi natwe nibyo twifuza ko abanyarwanda batera imbere, bakajya guhaha hirya no hino. Nibyo bizatuma tugera ku bintu byinshi kandi byihuse. Hanyuma tugana ku musozo, gira ikintu ubwira umuntu wumva ashaka noneho scholarship, uri kubitekereza akavuga ati se bigenze gute, wenda nubwo twabivuzeho kare, ariko ari kwibaza uko byagenda, nta mafaranga afite, ntaki, ariko narizi ni iki naba mpereyeho basi kugira ngo ntangire urwo rugendo rwo gusaba scholarship? Ku muntu uwo ari we wese ubishaka,
icyambere no icyambere okay kubishaka hafi twese turabishaka umunyeshuri wese warangije uze 90% abayumva yakomeza kwiga abayumva yakwiga hanze kwiga muri kaminuza nziza ndetse yanaguka niba arize mu Rwanda akavuga uti ngiye Burayi nkigi Burayi sebo kandi ni byiza icyambere rero kurenza ku bushake no kugira icyo twavuga wavuga ubushake no ku bushake no gutangira gukora ukabishyira mu bikorwa ukabishyiramo imbaraga zawe icyambere ni competition nini harimo competition ntabwo ari ibintu biri aho ngo bivuga ngo ndabikora uko nishakiye ni competition hari abantu benshi mu gukompeta birasaba ko rero niba ubishaka shyiramo n'imbaraga ubihe igihe cyawe nk'ubu ku muntu ushaka kwa applyinga ushaka kubona scholarship wihe n'igihe uvuga uti umwaka utaha niba nguwo uyu mwaka uri imbere guhera ngiye kwa applyinga nibuze umwaka utaha nzabona scholarship bihe igihe cyawe niba ntabwo cyambere ro gushaka amafaranga jya kuri internet ushakisha amakuru yose ushakisha amakuru ubaze uze ku website yacu uze kuri YouTube yacu urebe ama scholarship yose ashoboka ubundi mu bintu ukora ubihe igihe cyawe waprege ku scholarship menshi nibuze kugira ngo wizere ko ushobora kuzakuramo imwe nibuze applyinga ku 10 waprayinze neza izo nizo wasuye izo waprayinzeho neza urumva nta mafaranga bigusabye urebe byose birashoboka hari n'izo amafaranga hari n'izo usaba biri online gusa rero nk'abantu bashaka kwiga mu Buholandi hari buruse nziza nini ubu birafunguye itwa ishaba abantu amaburuse menshi kandi n'ubu kwa applyingaho scholarship n'ubuntu ibintu byose n'ubuntu nta kintu cyabona kimwe bishyuza kugera kuri visa byose kandi ari full scholarship ubwo rero birasaba ngo menya amakuru shaka amakuru ubihe igihe uvuga uti niba ari buri mugoroba ndashaka ndigora nshaka internet scholarship soma ibintu byose basaba niba ari ubufasha nkeneye ntiwigeze wa applyinga ntigeze ubikora ntabwo uhita ubyishoboza saba umuntu uzi umuntu ukurusha icyongereza uzi umuntu wundi wize uzi umucuti wawe wiga hana kora andika motivation andike n'icyo uti wansomeye ukandika niba nta makosa akagira impunguma ukabimenya ukubariza gahunda zose ubundi wihaye igihe ufite amanota wararangije wagira amahirwe n'ufite n'akazi n'ufite na voluntary urimo gukora n'ufite na internship byose biragufasha icyambere kushaka wowe rwose ni kubiha igihe cyawe ubundi ukavuga ninjiye muri competition kandi ugomba kuyitsinda yego ese nko kuri ubu ngubu hari kuboneka ama scholarship mu bihe bihugu wenda muri iki gihe turimo hanyuma unambwire niba mumaze nko gufasha nk'abanyarwanda barahari abo mumaze gufasha ese ni bangahe nyine bageze ku munota wa nyuma nyine ibintu byose biri tayari wenda hakaba ari n'abahageze cyangwa wenda hakaba hari abari muri gahunda yo kuza wenda bafashijwe namwe kugira ngo abantu bumve ko ibintu bikomeye nyine biri serious hanyuma ese mufasha abantu biga mu bihe byiciro cyangwa basoje ibihe byiciro kuva hehe kugeza hehe okay kuri scholarship zifunguye ubundi iki gihe ziba zitangiye gufunga abari izanyuma yego kandi ikindi ubwo scholarship zifunguye ubu ngubu nonaha no gutangira mu kwa 9 k'umwaka utaha muri izo scholarship harimo scholarship cyane mu Burayi nibwo bufunguye iki gihe yego muri scholarship y'Abaholande ifunguye kwa Holland scholarship ni scholarship mu gihugu cyose n'amakaminuza arenga 50 usanga bafasha abantu barigira mu bihumbi baza ubwo bisaba irafunguye cyumweshe twakoze ninakoze natsindiye scholarship nakoze video kwerekana application yose kwigenda ushaka yagira kareba kuri YouTube yacu yene muri scholarship zifunguye nasaba abanyarwanda ko iri free iri ma scholarship asa na yoroshye kuyabona ujyanije n'izindi
hakaza n'izindi scholarship ebyiri z'ababirigi. Hari scholarship yo mu gice cy'abavuga ikinererande cyangwa abafurama ariko iri mu cyongereza yitwa VRIR. Niyo ni scholarship ifite buri mwaka itwara abanyarwanda benshi nabo batandukanye ko ni mu ma university menshi. Ku bantu bavuga igifaransa, abantu bavuga igifaransa cyangwa umuntu wumva yagerageza mu gifaransa, ukuntu bize mu gifaransa cyangwa uzi igifaransa, hari n'indi yo mu gice cy'abawaro, abawaroni muri waroni cyangwa hafi na Bruxelles biga amakaminuza yabo abari mu gifaransa. Kuri iyo umuntu ugerageza mu gifaransa afite amahirwe kuko abanyarwanda benshi igifaransa bamaze kukivamo, abenshi barimo kureba mu cyongereza. Ubwo rero bisabye abenshi basaba icyongereza bakajya gusaba ku gifaransa, amahirwe yawe ariyongera. Nizo zifunguye. Hari indi muri Sweden naza izafungura mu kwa kabiri. So izo scholarship zifunguye muri make muri iyi minsi, ariko uko mwaka utangira n'izindi zizagenda zifungura. Ubwo rero ku muntu ushaka ukareba izo zose ukazapurayinga, hazaho n'izindi zigenda ziza ntoya z'amakaminuza. Bona kaminuza yashyizeho scholarship hanze, irashaka abantu 10, irashaka abantu bangahe. Izo ngwizo ari scholarship ntoya nizo buri gihe duhora dutanga kuri YouTube kuko ziza gakeya. Nazo rero umuntu agombye kugira amakuru ku buryo nayo niziza azapurayingaho. Ku kindi ku Banyarwanda wenda umaze gukorana, ku Banyarwanda tumaze gukorana, ntabwo nibuka neza imibare mu twakoreye igihe gishize ko ndumva ntabwo twakoreye benshi, twagizemo benshi ndumva sinibuka neza umubare w'abantu izari successful, ariko uyu mwaka niho dufitemo abantu benshi. Nk'aho turimo kubana dufite abantu bashobora kubagera barenga muri 50. Abambere wageze kuri etape ya nyuma twatangiye application, afite maze kubona ama admission deja, kandi dukeneye ama scholarship. So twizeye ko aho ngaho ntago umwaka utaha muri abo ngabo harimo wenda uretse harimo sanga wenda ushobora kusasanga document zose zituzuye, ariko ntago twaburamo abantu bavuga bageze kuri 20 bashobora ko babonye amaburuse menshi, uko tuba twapurayingira umuntu ku maburuse menshi ashoboka. Twapurayingira kuri buruse zigera kuri 2 ndetse n'imwe zikaba zanarenga, twapurayingira ku kaminuza menshi atandukanye. Haba hari amahirwe yuko ushobora kubona scholarship. Ikindi ku icyiciro dusaba cyane, icyiciro cy'ama scholarship ku muntu wese ahita abona iyo ari mashakisha, no ku icyiciro cya masters cy'igiciro gisaba gifite ama scholarship menshi, kandi naho abantu benshi baba batangiye no gushaka kujya hanze, bamaze gukura, nicyo kigira ama scholarship menshi. Hagakurikiraho na bachelor cyangwa undergraduate, nabo harimo amaburuse menshi, cyangwa se n'abashaka ama admission. Nacyo kiri mu byiciro, mbese muri makeya ibyiciro dukoreshaho cyane ni bachelor na masters. PhD dutanga ama opportunity hari, ndetse wenda zimwe na zimwe ukaba twafasha umuntu ku ma etape ya mbere yo kwapurayinga, ariko izindi PhD kuko PhD ni hagati y'umwarimu akenshi n'umunyeshuri, ntabwo ari ibintu biri general cyane, kandi nazo ujyanije na masters ni nkeya. Bachelor masters nizo za mbere. Ubwo tureba cyane buruse, admission, buruse. Hari n'ikindi kintu ushaka ko abanyarwanda nabo tumenya cyane cyane n'ababyeyi bakabimenya. Harimo ibihugu byinshi nk'Ubudage, Poland, bifite education free na Norvege, kuvuga nta mafaranga y'ishuri wishura aho uvuye hose. Ubudage ho byabaye common ko kuva umuntu wese kuva mu ishuri kuva kugeza kuri doctora wigira ubuntu. Urumva rero nabyo abantu bakwiye kubimenya. Niba umubyeyi afite umwana ugasanga ugiye kwigisha umwana mu Buhinde kuko umva ngo niho hahindutse, kandi wanamujyana ubura yakigira ubuntu, ari na education nziza. Ndetse rimwe hari n'abiga no mu Rwanda, ariko baba banafite n'amahirwe yo kuba banarwana n'amahirwe yo kuniga hanze.
nayo rero ni iki kintu dushaka turimo kugerageza kubwira abantu. Ubwo icyo gihe uba ushobora kugenda ukabona admission ukagenda ukiga ku buntu kandi unanemerewe na student jobs, ku buryo niba wowe ufite amafaranga n'ubwo ushoboye kubona amafaranga yo kugufasha mu minsi ya mbere, ntabwo umwana ukomeza kongera kumufasha keretse yakiri mutoya wenda cyangwa adashatse gukora, ariko ku mwana ubishoboye yanakora noneho n'ahandi akaba yanitunga. Niyo n'indi opportunity abantu bamenye ku bantu babishobora nabyo bakajya bakirebaho cyane ko cyagufasha. Yego. Ese Innocent numva bavuga ko hari scholarship niba wenda bayita ya famille, sinzi ukuntu bayita, ku buryo wenda ari scholarship habwa umuntu mu muryango wenda akaba yajyana n'abe bose, wenda niba ari umugore cyangwa umugabo akaba yajyana na famille ye, kuko bikunda kubaho. Ku ma scholarship hafi ya byose no kwiga birashoboka hose. Niba ufite famille, ubwo yavuze famille niba abantu bakiri ni umugore cyangwa umugabo bitewe n'uwapurayinze n'abana bakiri batoya. Ibyo rero ku ma scholarship hafi ya yose birashoboka. N'ugiye kwirihira iyo ubishatse usaba kujyana na famille, barabikwemerera. Hari n'ama scholarship menshi anafasha famille yawe. Yego. Nk'iyo nizeho mu Bubiligi, iyo uzanye famille bagufasha kubona visa no yisabira, wowe barayigusabira, ariko nawe uba ubonye impamvu yo gusabira famille yawe. Banaguha yumva ni makeya, ariko iyo ufite famille umwana n'umugore bagenda bose buri kwezi kuri scholarship bakurengereza amayero 60 kuri buri mu depanda. So ni ibintu iyo wabishatse ushobora kujyana famille. Abantu benshi twiganaga babana n'amafamiye yabo, ugomba kubitekereza. Kandi ku ma scholarship hafi ya yose birashoboka. Innocent, byinshi twaganira kuri scholarship cyane ko abantu benshi bataba babizi neza, ngira ngo baze gusura YouTube channel yanyu ariyo Opportunity Hub, baraza gusanga ibintu byinshi cyane bashira amatsiko, kandi namwe ibyo batumva bababaze murabasubiza. Hanyuma wakoze cyane kandi nkomeza gushimira n'igikorwa mwatangiye. Ni igikorwa gikomeye cyane, abantu batapfaga gutinyuka cyane Abanyarwanda guhanahana amakuru. Biri mu bintu twasigayemo inyuma cyane, ariko ubu biri kuza. Ari nayo mpamvu twakoze iki kiganiro, kugira ngo n'abandi batari babazi babamenye, dufashanye kugira ngo n'igihugu gitere imbere, kuko ariyo nzira turimo. Wakoze cyane rero, ngira ngo nawe gutaha n'ibindi bintu bishya muzamugezeho, tuzakomeza tubabaze amakuru, muyabwire Abanyarwanda ko nibo dukeneye ko bayamenya, abandi baba babizi. Wakoze cyane, tugushimire. Sinzi niba hari ubutumwa ufitiye Abanyarwanda cyangwa wamaze kubutanga kugira ngo tugusezerere. Murakoze cyane kuba mwatumiye. Ni byiza ko nabimenya, kandi niyo hagize ikintu ukora ukabona abantu babyapreciatinga, ni byiza cyane. byongera izindi mbaraga. Ku butumwa natanga, ikintu cya mbere bagabanya abantu ni uko ikintu cya mbere, umugani wa RBA, cya mbere ni amakuru. Kariya kantu gasigaye gafite agaciro gakomeye. Ikintu cya mbere ni amakuru, tumenye amakuru, dushakisha amakuru, kandi ikindi dugerageze no guhana amakuru. Duhana amakuru, n'umenye ikintu ugihe n'abandi, ufashe n'abandi. Ikindi twitinyuke, ikintu cyose ubwo wagerageza, nta mpamvu nubwo wasanga ngo ibintu hari competition nawe urabishoboye, warize, bigerageze. Kandi ikindi nongeraho, nta garanti yuko icyo ugerageje gihita gikunda. Uragerageza ukongera ukagerageza, ntucike intege. Ku amaherezo bigeraho ngaho bigakunda. Murakoze cyane rero. Murakoze cyane. Reka dusoze tuvuga ko amahirwe ari ay'umuntu wese, uwo ari we wese, amahirwe yamugeraho.
nta mpamvu yo kwikunda ndetse nta n'impamvu yo kutagerageza. Murakoze cyane, reka dushimire n'abantu bari bakurikiye iki kiganiro kuri The Light TV. Imana ibahe umugisha, abatarakora subscribe bayikore, bagende no kwa Innocent Opportunity Hub bayikore, bajye bakurikirana ayo makuru meza kugira ngo ibyo twahoze tuvuga, kugira ngo dufashanye nk'abanyarwanda. Imana ibahe umugisha, Imana ibarinde. Bye.